Umuhanda ntabwo ari mwiza tu, kuko nk'iyo ugiye muri poubelle ukabona nk'uwo mugati ukawutoragura cyangwa umuceri watonze urugo. Samweri ni Samweri, nyenyeri ni nyenyeri, umwana w'abatsinga, mbese uramvumye he, mbese uramvumye he. Mwese mubanze muvuge ngo Wodrens TV, Wodrens TV. Oya, ngo nkucisiraho twumve wowe wenyine. Dorireri TV. Wowe witwa? Reka twongere tubasuhuze, inshuti bakunzi ba Wodrens TV. Uyu ni wa mwaka tuba tugenda tubagezaho amakuru agiye atandukanye, aho tuba tugenda tubagezaho ibiganiro bigiye bitandukanye. Aha turi ni mu karere ka Gasabo, mu murenge wa Kimironko, ahantu hakunze kugaragara ikibazo cy'abana benshi b'inzererezi bakiri ku muhanda. Bavuga ko batajya banezezwa n'ubuzima bwo ku muhanda, aho batunzwe no kurya ibiba byagiye muri poubelle cyangwa se ibiryo by'abakire biba byagiye bitakara muri poubelle. Aba bana rero akenshi bavuga ko nta miryango bafite, ndetse ko n'abayifite uba usanga baba batifashije, bityo bagahitamo kujya kuba mu buzima bwo ku muhanda. Cyokoza abenshi bavuga ko batigeze bagira amahirwe yo kubana n'ababyeyi babo, kuko abenshi baba baravutse mu buryo butigeze butegurwa, bityo ugasanga n'ababyeyi babo bahise babihakana. Bamwe muri aba bana bagiye bavuga ibyifuzo byabo by'uko basaba ko leta y'u Rwanda yazabafasha maze bagasubira mu ishuri, dore ko bamwe bafite ibyifuzo ndetse n'indoto zo kuzavamo abantu bakomeye, aho bamwe bifuza kuzaba abahanzi, abandi bakazaba abakozi bo mu biro, dore ko hari n'undi nawe wifuza kuzaba perezida, bityo bakazabasha kugera ku nzozi zabo binyujijwe mu gufashwa na leta, nk'uko leta ari umubyeyi wa twese. Reka tubumve rero, tuganire muri rusange, tujyane ikiganiro, tubashe kumva ibitekerezo byabo ndetse n'ubuzima bwabo bwa buri munsi. Meze mute abasaza? Ese ko mudashyiramo akabaraga, bite byanyu ubundi? Muvuge cyane bana. Ni byiza. Makuru yanyu? Ni meza. Ubuse mwebwe murabashara cyangwa nimwe byanyu? Twebwe turatwika, turashwanyaguza. Uratwika byatari? Bakwita ngo iki se wo? Bakwita ngo iki wo? Nitwa Ritsi. Eritse. Wowe witwa ngo iki? Yewe, nitwa Samu. Samu, Samu, kumeze nk'umusitari man. Twabitoraguye. Abo mwabitoraguye, abo mwarabivunikiye. Wowe witwa ngo iki? Ngewe banyita Rumaji. Rumaji, Rumaji, uri umusitari. Wowe se? Sebyatsi. Simana, uvugisha ukuri, witwa Sebyatsi? Rwose. Eh? Ntabwo nanjye aho nkubeshye. Ntabwo wangumbeshye. Wowe witwa ngo iki? Badman. Badman, Badman, salama kabisa. Amakuru yawe se? Ni meza. Fresh kabisa, uri badman kabisa. Wowe witwa ngo iki? Kwa Mitsutsu. Mitsutsu. Wowe se witwa ngo iki? Wowe? Ngewe se? Eh. Baranyerera. Asema. Mobe man. Eh? Demobe. Ah, oh, demobe se? Demobe se ubwo bisobanura iki man? Sobanura iki? Ntawamenya. Ngaho tubwire twumve. Ugiye wumve. Genda wumve nkikira. Ibintu babyumva, ntituteze gukora ubukwe. Tubatwikire rimwe twimanukire rwose. Urashaka gutwika rimwe mukimanukira? Eh, twose. Zikukaze man. Turi babiri. Wowe se man, witwa ngo iki man? Moyize. Ase ngwino hano wipfa man, tuganire nk'abana b'abazima. Moyize katu. Witwa Moyize. Wowe witwa ngo iki se musaza? Ngewe banyita Ivan. Ivan. Okay, n'ubu tugiye kuganira rero. Mwese mubanze muvuge ngo Wodrens TV, Wodrens TV. Oya, ngo nkucisiraho twumve wowe wenyine. Dorireri TV. Wowe witwa? Ureka vuga twumve, reka. Zisubiremo. Reka ubanze vuge twumve. Nabanza ubisubiremo. Wari wumvishe gute? Wari wumvishe gute? Orere TV. Nabwiye ngo muvuge Wodrens TV, Wodrens TV. Okay, wowe bivuge twumve. Wodress TV. Banza ubumve Wodrens. Wodress. Wodrens TV. Wodress TV. Okay, Wodrens TV. Sawa sawa basaza. Ngaho banza umbwire, muri mwebwe abiga ni abahe? Abiga ni bamanika agatoki. Okay, wiga mu wa kangahe wowe? Duhere kuri wowe. Vuga cyane man nk'umuntu. Senior 2. Wiga senior 2 hehe? GST nyine mwamenye nawe urayibona. Umuntu utazi ukuntu. Wowe wiga mu wa kangahe? Yewe, niga mu wa gatatu primaire. Mu wa gatatu primaire. Wowe wiga mu wa kangahe? Mu wa kane. Mu wa kane primaire se? Mba rwose. Wowe wiga mu wa kangahe? P4. Ah, P4 bisobanura iki, man? Nyine P4 ni nko kuvuga ngo P4 ni nko kuvuga ngo ni mu wa kane. Okay, ngaho aba bandi batigana bahe? Wowe wiga mu wa kangahe se, man? Wiga mu wa kangahe? Ntabwo wiga. Okay, ngaho mbwira, ni ukubera icyo wavuye mu ishuri? Kinavuye mu ishuri? Kandi umbwize ukuri. Nuko nta mafaranga yo kwishyura ishuri. Nta mafaranga yo kwishyura ishuri wari ufite? Ufite ababyeyi se? Yahisemo kujya yishakira. Ufite ababyeyi, papa na mama? Aya, mama gusa. Mama wenyine. Okay, none ntabwo afite ubushobozi bwo kurihira ishuri. Ase vuga cyane, manu yawe no muri kamera. Byaranze. Undi ninde utiga? Wowe? Ah, wiga, wowe wavuye mu wa kangahe? Bararangije. Warangije mu wa kangahe se? Mu wa gatatu segonderi. Vuga cyane. Mu wa gatatu segonderi. Mu wa gatatu segonderi niwe warangije? Ntabwo atubeshyera. Aratubeshya. Ntatubeshye, man. Nese kubera icyo wavuye se, man? Kubera icyo wavuyemo? Nyine twagiye twimuka, ubuceri bugenda bubura. Ubuceri bugenda bubura. Ufite ababyeyi se? Umwe inde? Mama. Mama wawe. Okay, wowe byatewe n'iki, musaza? Njye nuko ibyaro byari bimeze nabi. Iki ni icy'ikijumba. Ubona ko utagishobora. Vuga cyane. Mu cyaro ikijumba ntabwo hari kugishobora tu. Nibwo nyine nese. None se mu rugo ni mu cyaro? Mu rugo ni mu cyaro. Amagana hehe? Igicumbi. Igicumbi. None byaranze uhita wizira mu mujyi se? Ye yo. Jya ahangaha tuvugane turebe niko byaranze uhita wizira mu mujyi. Sha, byaranze mpita nizira mu gitu. Nese ufite imyaka ingahe? 15. 15. Ariko turi kumwe hano hirya. Ndetse 18 wari. Okay, undi wundi utiga ni uwuhe? Nta wundi. None se basaza, ubuse muzi abahanzira? Ni uwuhe muhanzi muzi? Samaki afite uturimbo twe dutatu. Ngo yitwa? Samaki. Samaki, nareba hano turebe. Si kumva isoni, man, wawe. Ase uko ufite isoni, man, Samaki we. Uzi ari kujya kure mirongo karitsiye ko n'aba yagigiye. Ngabikore nta n'ubibone. Nabikore kabisa. Turi nyine imirongo twiyumve. Bita imirongo utwike kabisa, sibyo? Twe nk'umuntu w'umusaza. Ntabwo ari njye Samaki. Samaki ninde? Bambaye iseti. Ariko ubwawe utwika nyine, basi uri umuhanzi. Njyewe oya, nari ndi umuhanzi. Ninde muhanzi urimo aha ngaha? Uyu nguyu ni uba uri kubyiga, ah, ni uyu nguyu, ariko cyane cyane ukunda kubyitoza. Okay. We nyine kubera atiga aba ari kwitoza ubu. Abari kubyitonda, ngaho dukubita akantu, man, wihuse kabisa, wihuse nk'umuntu w'umusaza. Jya hariya, jya hariya. Samweri ni Samweri, nyenyeri ni nyenyeri, umwana w'abatsinga, mbese uramvumye, mbese uramvumye, tuzongeramo ubundi. Aha konyine karahagije se bana? Turacyarimo turakora izindi. Muracyarimo gukora izindi? Ase undi wakubise, man, ko nawe ubizi, ko nawe ubizi, wakubise naho ngaho kubita twumve. Samaki we barasigaye. Manzi ingenzi ndetse n'agatsinzi bari ku burinzi barinze imiyenzi. Ase umuntu w'umuraperi, man, umuraperi aririmba yifashe gutyo, we kubita rap. Manzi ingenzi ndetse n'agatsinzi bari ku burinzi barinze imiyenzi. Wow, kabisa, amashyi, amashyi, mukubita amashyi umusaza. Ah, ngaho twagiye rero. Ni uwuhe muhanzi mwino minsi muri gukunda cyane? Uri gusohora ibigoma bitwika. Nyamara Papa Cyangwa ari mu kazi to. Papa Cyangwa na Juno. Abandi bamvuze Papa Cyangwe ni bande? Abemeza Papa Cyangwe ninde? Abemeza Bruce Melody ninde? Na Bruce Melody ni umushyitsi kinyafu Melody. Kiriya kinyafu. Nta ni kimwe. Okay, ngaho mubanze mudukubite ku karimbo ka Papa Cyangwe twumve ako muzi. Si byose? Nakiwe. Akahe karimbo ka Papa Cyangwe muzi? Mukarimbe nyine kose tu, mukubite akantu gato basi. Mukubita akantu gato, man. Ese byabananiye se? Papa Cyangwa. Ngaho basi murimbe ya Bruce Melody, ya Bruce Melody muzi, iyo mwavugaga ngo ni iharye. Saa moya ndabona yicometse. Telefone. Okay. Saa 1 Ah. Nitwekinze. Okay. Mfite sosiso, mfite banana, urakora cyose utora icyo ushaka. Yes. Nkubita ndagukereza, meze nka rikikiza mu Kashurungi. Okay. Saa 1 mu rugo, saa 1. Yeah. Aha. Saa 1. Okay. Man, none se Marco, mwigeze kumbwira ngo muze kubyina, koko muze kubyina? Ah. Ngaho nihagira nk'udukubitira akantu turebe. Eh? Dukubitira akantu, man. Ngwino ujyanga dukubitira akantu, sibyo? Ni samaki yaje. Aya, harya yitwa ngo iki, man? Eh? Sam G. Yes. Ngaho kubita akantu turebe. Indirimbo yanyu. Iyo ari yo yose tu. Sa nk'uwigira inyuma. Mu mwanya wowe wa muhanzi w'inyuma naduha umwanya he kubiga kubitira aho ngaho. Twagiye. Tangire. Okay. Ah. Yes. Mumufane, mumufane, mumufane. Mumufane. Mumufane, man. Ngaho twagiye. Twagiye nawe. Twagiye. Okay, gakubita ariko nawe, man. Aha. Wow. Aha, good. Nawe nawe ugenda ugakubite rero. Nawe gakubita. Undi ninde? Good. Ngaho mwese noneho abazi amasiporo n'abahe? Okay, siporo. Jya muri siporo, man. Aha, kabanza. Okay. Man, ntabwo wari uvunitse ubu ngubu. Okay. Man, ko ndaba murenze byatari. Okay, Samake, ugende utavunika, sibyo? Witonde utavunika. Man, murarenze kabisa. Samake, ariko ntuvunike. Samuji. Amujama ararenze kabisa, amujama ararenze. Uretse nanjye ngende, uretse nanjye ngende. Ehe. Ehe. Arabizi wa musaza kabisa. Uriya arabizi. Uzikakaze. Sha murakaze kabisa. Murakaze. Mwakata mukanagaruka se ubwo? Ari mukaye tugaruke murebe. Va mu nzira ka, va mu nzira. Ngaho ni mukate mugaruke. Mutagonganya urayabyishe. Bamukara ko tudorgonzo w'inyuma. Okay. Nagerageje birankanze tujyane. Wa mujama arabizi. Ararenze kabisa, amashyi menshi cyane. None se man, ubu se ni nk'iki mwumva kabisa ewana? Mwumva mufitiye inzozi mukavuga ati ngiye ndumva rwose dushaka kuzakora ibi n'ibi. Ni nk'ibihe byifuzo byanyu muba mufite mwumva mushobora kuba mwageza ku bantu? Njye numva nshaka, njye numva nshaka kuzaba umuhanzi tu. Urashaka kuzaba umuhanzi? Ufite indirimbo zingahe? Reba muri kamera utubwire. Indirimbo ndimo ndazishaka, ntabwo ndazibona, ariko muri iyi minsi mike ndi kuzishopinga. Uri kuzishopinga, birumvikana. Undi wumva afite ikintu ashaka kubwira abantu bitewe n'icyifuzo cye cyangwa se inyunganizi cyangwa se inama yaha abantu. Tubwire man Sam G. Nshaka kuzaba umuntu uyoboye ibiro. Ase vuga cyane man. Nshaka kuzaba umuntu uyoboye ibiro. Urashaka kuzajya mu biro. Mbega urumva ushaka kuzaba umukozi wo mu biro pe. Nko mu kahe kazi? Nko mu kahe kazi? Nka kampani. None se ubu ngubu ko mwambwiye ko harimo abantu batiga, mubona ibyo bintu muzabigeraho gute mutari kwiga? Kubera iki mwavuye mu ishuri? Nabonye ejo bundi imirenge yari yaje kubareba. Umva, kwiga tu. Nyine nkanjye muri iyi minsi bategura ukuntu abamena nk'umufungo nyine, nkabazana hano kwicara. Abapeti bose ukabazana ku ishuri. Okay, none se tubwire, wowe watubwiye ko ushaka kuba umuhanzi, uyu nguyu yatubwiye ko ashaka Samuji. Samuji yatubwiye ko ashaka Kuba umubiriyoneri. kuba umuntu wo mu biro, ha? Ukora mu biro. Undi ufite icyifuzo, urumva mushaka kuzaba iki, natubwire. Ashaka kuzakina umupira. Urashaka kuzaba umukino umupira? Usanzwe ukina se? Eh. Ha? Urabeshya man. Ndaya ndakina muri karitsiye. Ukina muri karitsiye. Urumva ushaka kuzaba nka Sugira Ernest? Nakamurenga, nakaba Ronaldo. Ukaba Ronaldo. Okay. Nanjye se ibyatsi, iyo mbonye Nyagusa ari hariya birambangamira. Iyo ubonye Nyagusa ari hariya birambangamira. Uzi gusetsa se? Nabyo nyine ndimo ndakora comedy nkeya. Okay, ngaho dukubita nka comedy kamwe. Ndimo ndacyategura. Kubita ko comedy ubivuga ngo uracyategura wowe. Umuntu w'umukomediye, igihe cyose umubwiye ahita akora akantu, sibyo? Aho dukubita akantu. Ubwire ngo iki? Nyine ngenda cyategura. Uracyategura? Nyine dukubita akantu gato cyane. Umujinya wasakura ku mabona ya nyina. Oya, utangira gutukana wowe. Ngaho dukubitira akantu gato cyane. Aho gatekerezeho. Wantunguye ariko. Eh? Waruntunguye. Okay, reka tube tubaza abandi, tube tuganira nabo bari kugatekereza, sibyo? Ngaho dukubita ka kantu rutubwiye nawe. Yewe se. Mvuye kunywa amazi. Ntabwo numva nashaka kuba umukomediye. Nawe ushaka kuba umukomediye, ariko uzi comedy? Nabyizi ho dukeya nyine, ariko ngiye ikintu muri numva nshaka kuba acrobatique wa mbere. Acrobatique. None se akantu waruvuze ni agaki? Agaki? Akantu wavuze ngo ashaka kudusetsa. Nyine nayivuze. Na buriya rero. Vuga cyane ariko. Ushaka umujinya wa se nyine akora ku mabona ya nyina. Cyangwa nyine urabizi nta mwana ubikinira mu bwanwa bwa se. Yakurobora pe. Reka. Yakwica ijisho. Wa mana, ariko watubwiye ko ushaka kuzaba ikimana. Njyewe se, njyewe nyine barumva nakibera umupiyoneri, bwana nk'umuntu amukubitamo ibintu by'imifungo. Ntabwo se uvuga cyane mana. Nkabafasha nyine. Abana nabo bashaka kuzajya bafasha. Icyo ushaka ni ukuzajya ufasha abana, ukabamenamo umufungo kabisa. Abakene nyine batifashije. Abakene batifashije. Bizamusaba gukora cyane. Kandi gukora cyane nta kundi ni ukubanza ukiga, sibyo? Ukanakora cyane. Okay. Ngaho natubwire umusaza nawe. Yewe mbona ibintu byose byaranze. Ibintu byose byaranze. Ase byanze gute man kandi ukiri mutoya? Ntabwo ari kuba nyine. Mbese ibi ari ibirombe. Uzarebye papa cyangwa we yambaye cyangwa John. Reka. Baba bambangamiye. Wowe wambaye inoti yangahe ubu ngubu? Ejo nakaguza arindwi. Wakuze arindwi. Mama arindwi. Yambaye itanu. Wenga aba ntibabyemera. Niwe mwakaguze wowe. Iyi si imifungo mba nabamenye nyamara ndi kujya mba. Reka turebe. Reka turebe imifungo. Abanyakenya. Aha ni Abanyakenya. Amarundi. Abatanzaniya. Ibido n'Abanyarwanda do. N'Abanyarwanda bose areba. Ubu se izi noti uzikura he man? Izi ngizi nk'iyo nzibonye ahantu nyine mu gatabo. Nawe mbonye aka ka Tanzania nyine iki n'iki. Uvuga ati nanjye umunsi nzahagera nyine nanjye ntabwo nzazuyaza nizo nzagenda miga. Reka. Cyokozo urabafite kabisa. Uzi ko uyoboye karitsiye? Nabo barabizi. Ubu se ino impa yanyu ninde muyobozi wanyu? Ubatoye ninde? Ninde kabisa w'umuhasabi? Magufuli ninde? Niko? Nuhe? Uyu nguyu niwe muyobozi wanyu? Mwita nguki? Ngo? Ku bintu bimenyereye abenshi banditse ibyatsi cyangwa se aranyerera. Aranyerera. Ariko n'ubundi abenshi cyane mu kabyiniro ari rwa Butare banze kuri Magufuli. Ni wowe uyoboye bano bajama bose kabisa. Nuko mba bavanye piscine hano hepfo. Barabambye na nyine bajya mu byita ngo kwinyanyera amazi da. Kwinyanyera amazi. Okay, ngaho rero dusoza, ni musezera abantu kabisa mubakorera akantu k'agakoryo ka danje. Mwamaze kutubwira ibyifuzo byanyu, mwamaze kutubwira ibyo mukora, ibyo mushoboye, urumva? Okay, ngaho noneho nimusoze mugira ikintu mubwira abantu, mugira ikintu mubwira urungano rwanyu, abana bagenzi banyu, mugira ikintu musaba abayobozi, mugira ikintu musaba leta kugira ngo ibafashe nk'u Rwanda rw'ejo, nk'abana b'ejo hazaza, nk'abayobozi b'ejo hazaza. Mwebwe murimo ba minisitiri, murimo ba meya, ba guverineri, mugire ikintu mubwira abayobozi. Njye leta icyo nayisaba ni uko yamfashamo nkiga nkaba umuperezida tu. Nuko azaba perezida. Uba ufite ikibazo cyo kuzaba perezida. Kuko nibyo nifuza. Ase ko ndeba Samake ko ndeba ari kurwana Samake, ngaho nawe tubwire. Njyewe mfite icyifuzo ko bamfasha bakanyishyura ishuri, bakanyishyura ishuri, bakampa ibyo kurya, bakwambara ibyo kurya, nkambara Air Force nk'iyi. Ukambara Air Force kabisa. Ubu wambaye iyo ngiyo wambaye yitwa nguki? Yitwa Miami. Okay, ngaho noneho undi nawe natubwire. Wowe watubwiye ko ushaka kwiga, sibyo? Nawe wavuze ko ushaka kwiga, sibyo? Noneho undi nawe, mwese turahera ku murongo, wese agenda avuga. Niki wasaba abayobozi, niki? Rero nabasaba ko mbonye nk'imodoka nyine nakiga perime nkayikorera, njye nanjye ntwara abagenzi nk'uko abandi babatwara. None se ubu wakorera perime kandi ukiri muto cyane, ntabwo wagize imyaka 18? Ahubwo banza wige, banza wige. Arabura imyaka 2, ufite 16. Ndabura imyaka 5. Urabura imyaka 5, ufite ingahe? 13, 13. Okay, ngaho nawe tubwire, harya bakwita? Tubwire. Mfite icyifuzo cy'uko badufasha nyine. Babafasha gute? Bagufasha gute? Mu kwiga. Mu kwiga? Harya nawe ntabwo wiga? Okay. Niga njye narivuyemo muri uyu mwaka wa korona. Warivuyemo mu mwaka wa korona. Okay, ngaho nawe tubwire nyir'ibirombe. Bagiye gufasha harimo ukuntu baza muri karitsiye, ukuntu ukabona bafashe nk'abantu bamwe bakajyana nko mu mukwabo nyine, urugero ukabona bafashe nk'umwana bakavanguye n'inzererezi, aho kumwe bavuga ati uyu muntu ni inzererezi, ewana njyewe nabona bahita bamufata nka gutya baba ni inzererezi. Yewe mu gihe nta shuri afite bakamukorera umushinga. Nk'ubu nanjye nabivuyemo kubera nta kugira nk'ibintu nk'ibyo ngibyo baza bazidufata nyine, ariko bagiye bakira umuntu mu mushinga atera imbere tu. Mwatera imbere. Nese umushinga washobora ni nk'uwe? Ese ubundi twibutse nyir'ibirombe, ufite imyaka ingana? 17. 17. Okay, none se kutaruza imyaka 18 ugumva bagufasha iki? Ntago urageza imyaka yo kugira ngo utangire kwigenga. Ntabwo ari ukwigenga. Yewe bamfashe bakanshyira nyine nko mu mushinga nk'abakanishi, igifundo cyo cyongeye kukimenya. Okay, igifundo ugiye kukimenya. N'ibiyedi byose turabijomba. Okay, naho ufite iyo tubwira? Okay, nawe tubwire. Badufasha tukiga. Vuga cyane. Badufasha tukiga. Sa nk'uwigira inyuma ho gato tukubone wese. Icyifuzo mfite ni uko badufasha tukiga. Kubakiriza cya kigonyi cya kigiye. Tukiga ubundi ukazamura impano yawe no gushaka gukina. No gushaka gukina. Okay. Sasa ubu ngubu rero ni ikihe kintu mwabwira abandi bana bagenzi banyu mukurikije wenda ubuzima mubayemo, mukurikije ibyo mwagiye muhura nabyo mu buzima bwo mu muhanda, sibyo? Ni iyihe nama mwaha? Ni iyihe nama mwaha abana bagenzi banyu wenda nabo mbega bakunda kuba ku muhanda nk'uku kwanyu? Ntabwo ni mwiza umuhanda, bakiga. Umuhanda ntabwo ari mwiza tu, kuko nk'iyo ugiye muri puberi ukabona nk'uwo mugati ukawutoragura cyangwa umuceri watonze uruhumbu, ibyo ntabwo ari byiza. Ntabwo ari byiza. Na ya kawunga ngo bayita fongesiteda. None se mwishimiye ubundi kuba ku muhanda mwiba? Reka reka tu. Nta muntu ubyishimiye. Nta muntu ubyishimiye, ntabwo mubyishimiye. Niyo mpamvu mwasabye leta kugira ngo ibafashe namwe musubire mu mashuri, mubone imiryango, ibintu nk'ibyo ngibyo. Okay. Sawa rero, ngaho reka dusoze, sibyo? Ibyifuzo byanyu tuzabikurikirana, sibyo? Turebe ko mwasubira mu mashuri, abandi mukiga, bamwe mukazaba abahanzi nk'uko mwabivuze, abandi mukazajya gukora mu biro. Sibyo? Iki ni iki ukitwikira. Ukitwikira. Wowe wavuye Igicumbi uritwikira amanuka uza i Kigali. Njye napanze n'igikamyo da. Ubu se ubahe mana? Njye nibereye igihuru da. Ubereye igihuru mana? Nta nzu ufite yo kubamo? Arakaraka. Ese waza asubiye mu rugo Igicumbi? Cya Igicumbi se kubona ngo inzira bazifunze nanyura he? Ahantu wanyura. None se Igicumbi bafite ababyeyi? Ababyeyi ndabafite buzuye tu. Papa na mama. Bose urabafite? None warabataye wiziye i Kigali gutwika. Ubu ngubu usigaye utwika ukimanukira. Okay. Nta nubwo muteze gukora ubukwe. Okay, sawa rero murakoze cyane.